Oh yes, ikitondo kizero wamaze gukora subscribe anga kuri The Cat Babala ni by'agaciro cyane rero kuba tugufite na kubwira ko rwose umaze kuba umwe mu bafatanyabikorwa bacu kubera ko video yose igiye gusohoka ibanze yakugeraho nkawe nk'umuntu wamaze gukora subscribe mwibutsa na utarayikora rwose anga kuri The Cat Babala kugira ngo amakuru meza yizewe kandi ajya kugerera ku gihe ndagusaba kuyikora kugira ngo tujye dukomezanya n'ibindi biganiro bigiye bitandukanye bicanga kuri The Cat Babala. Mwibutsa rero ko rwose gukora subscribe bitarangirira aho gusa rwose usabwa no kureba iyi video yose ukayirangiza cyase ugakanda naho ngaho kukazogera ukanda ngo kukamenye tw'umutuku handitse subscribe nyuma yaho ngo harakandi ka buto n'ubundi ubona hakari utubuto dutatu ubundi ugakanda kukazogera ubundi video igisohoka utubona notification mu buryo bwiza kandi cyane. Rero n'amakuru azindukiye mu gitondo cyuwa mbere ndetse rwose ku itariki 30 z'ukwezi kwa 10 n'amakuru rwose azindutse ari kuvugwa ko rwose ibintu bitameze neza habe na gato ahanga ku mupaka wa Petite Barriere rwose aribwo rwose bivugwa ko rwose azindukiye imyigararambyo iteye ubwoba ubwo n'abantu bamwe na bamwe batangiye kwaburira ubuzima. Ni ibintu rero bikomeje gufata intera hirya no hino aho rwose ndetse no mu Rwanda bose batanga itangazo rivuga ko rwose nabo ndi bari kubona ikibazo bakinjiyemo nabo ko bagomba kugikemura mu buryo bwabo. Ni ibintu rero bikomeje gufata intera ikomeye cyane hirya no hino ndetse nawe uri kubyumva urumva ni ibintu bitoroshye rwose ahanga ku mupaka wa Petite Barriere ibintu byakomeje kuba bibi cyane kubera ko abantu bamwe na bamwe batangiye kwaburira ubuzima mu buryo butemewe cyangwa se mu buryo butumvikana. Ni ibintu rwose kugusobanurira byagorana kubera ko rwose natwe byaturenze kubera ko ni ibintu bibaye vuba kandi bigatwara n'ubuzima bw'abantu. Bahise batangaza itangazo rivugwa ko n'ubundi mu Rwanda ko ikibazo bamaze kukigeramo tayari kubera ko n'ubundi biri kubasatira n'ubundi baraza gusanga bisanze mu ntambara mu buryo butemewe bafashe icyemezo ko bagomba kujya mu hakiri kare mbere y'uko bitera impagarare cyane ko n'ubundi bari barashe igisasu ahangaha mu mugi wa Rubavu ariko nyine nticyagira abantu gihitana ariko kigira ibyo cyangiriza harimo nk'umuhanda werekeza kuri stade. Niyo mpamvu rero aho ngaho rwose bamaze koko no kubona ko n'ubundi iki kibazo bamaze gukinjiramo tayari ko n'ubundi nabo bagomba gukora uko bashoboye nabo bakirwanaho mu buryo bukomeye ariyo bahise basohora itangazo rivuga ni rero umusirikare aho uri hose itegure kubera ko urugamba ruregereje. Musirikare waremewe kurinda igihugu cyawe ndetse n'abaturarwanda niba uri tayari itegure intambara iri hafi kugira ngo ukore icyo wahamagariwe. Ni itangazo ryo ryamaze gusohoka risowe n'umusirikare mukuru ariwe generali ari kubwira abasirikare ko ibyo bintu rwose bigomba gukorwa kandi vuba kubera ko n'ubundi ikibazo kimaze kugera mu gihugu cyabo kandi ko ari ngombwa ko babikora kugira ngo babungabunge umutekano w'igihugu cy'u Rwanda kubera ko n'ubundi intambara ikomeje kuza ibasatira kuko n'ubundi M23 yitirirwa ko n'ubundi ari yabo. Niyo mpamvu rero n'ubundi nabo bahise bafata icyemezo bakavugana n'ubundi niba bigenze gutyo natwe tugomba kwiterera mu kibazo tukagikemura cyangwa se kikatunera ariko twagerageje gusa nuko tuzi ko ikibazo cyaje iwacu ntago kinanirana kubera ko turiyizeye cyangwa se dufite imbaraga nta kibazo ibyo turabikora vuba cyane niko basubije bavuga. Ni ibintu rero n'ubundi byakomeje kugenda biterwaho amakomite agiye atandukanye ijyane nuko n'itangazo ryasohotse rigahita rijya hanze nanjye kuri zisa nkaba ndi kugejejeho bigakubiteniraho n'iyo myigararambyo izindutse aha mu matwi y'abanyarwanda rumva ni ibintu bitoroshye kubyumva. Imyigararambyo nayo kuba imaze guhitana abantu benshi ahangaha mu mugi wa Rubavu ntago ari ibintu byoroheye abantu gucyo gusa ni ibintu n'ubundi bigoye abantu kubyumva kubera ko n'ubundi ubuzima bw'abantu nabwo buri kwashirira kubera ko kuri izi saha mu gitondo rwose cy'uyu munsi wa mbere
ku itariki 30 rwose hamaze kuba hafa abantu batandatu bose bapfiriye mu myigararambyo iri kuberanga ku mupaka Petit de Barrière. Rumva ni ibintu bitoroshye, ni ibintu bitoroshye cyane kubyumva cyase wenda no kubyumvisha undi muntu, kubera ko ni inkuru ikomeje kugora abantu, kubera ko n'ubundi usanga n'ubundi bapfa busa washaka kwinjira mu Rwanda na byangombwa. Kandi ibyo bintu rwose namwe murabizi ko ntago byakunda, kubera ko hapfa barakeka ati se muje gukora iki, kubera ko n'ubundi ahanga igoma urebyeho hari umutekano, ariko abantu n'ubundi bashaka kwinjira mu Rwanda nago aba ari abahana igoma, kubera ko n'ubundi abatutse muri bura bwoko bwa kure harimo na Wazalendo, cyane cyane ko n'ubundi ariyo ikunda gushoza intambara nanga igoma cyane mu kwigararambya, niyo ikunda kwigararambya cyane. Nyuma rero kwashirira abantu babo n'ubundi babonye ko n'ubundi byose ari ubusa, n'ubundi bakaba bahisemo kuba baza kurwaniranga ku mupaka ngo binjire mu Rwanda n'ubundi ngo bafate igihugu cy'u Rwanda nk'uko n'ubundi basanzwe babivuga ngo n'ubundi bazagifata. Gusa ni ibintu bitoroshye kubyumva, nawe uri kubyumva ni ibintu zi neza ko bitakunda. Ndagusaba n'ubundi rero gukora subscribe anga kuri The Kati Paparo nibutarayikora, kubera ko n'ubundi amakuru nk'ayanga yayizewe yajya gucika kandi bitagusaba akantu kanini. N'ugakanda kuri ako kanyamenyetso k'umutuku warangiza ugakanda nako kazogera, ubundi is breaking news zikajya zikugereraho kugiye kandi mu buryo bwizewe. Nayo makuru nari ngufitiye n'ubundi bivugwa ko n'ubundi igisirikare rwose cy'u Rwanda cyamaze kwinjira mu rugamba tayari, kubera ko n'ubundi bamaze kubitangaza. Anga rwose imyigararambyo n'ubundi imeze nabi, ni wareba isasu rya bayisasanga ku mupaka wa Petite Barrière. Ntihagira andi makuru rwose asohoka rwose cyase avuga kubimaze kugeraho cyase kubimaze kugerwa imbere, rwose ndakugezaho kuko n'ubundi nanjye none nkubwira amakuru n'ubundi merere anga mu gihugu cya Congo. Bye bye.